Hello everyone, once again welcome to Automated Solution YouTube channel. Here we are going to start a new lesson about how to start a motorcycle on high hill. Uyu munsi tugiye gutangira isomo ryacu, tugiye kurebera hamwe uburyo umuntu ashobora kwiga demarage mu gihe gitoya kuri moto. Turabararikira rero gukurikiranira isomo neza kuko ni isomo rikunze kubazwa cyane mu kizamini cyo gutwara moto. Nta kizamini na kimwe batajya bakoreshamo demarage. Umuntu ashobora kwibaza ngo se ni iyihe mpamvu bakoresha demarage, kubera iki demarage ibaho? Ariko nanone igisubizo kiroroshye. Demarage ni uburyo bwo guhaguruka ku musozi cyangwa se ku gapando aka ariko kose, haba gatoya haba kanini. Hari igihe umuntu ahura na pane bikaba ngombwa ko ahagarara ahantu hacuramye mu gihe we yazamukaga. So rero mukurikiranira isomo, ni isomo ryiza kandi risobanutse, ndatekereza ko rishobora kubagirira umumaro. Tubaha ikaze kuri YouTube channel ya Automatic Solution. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, uyu munsi turagusabye kugira ngo ukore subscribe kugira ngo tujye tumenya abantu badukurikirana, ubwe comment kandi nanone batumenyekanishaho ibikorwa byawe tukakwamamariza mu buryo ubwo ari bwose butandukanye ku bantu badukurikira buri munsi. Mujye mutugaragariza ko turi kumwe, waduha like kugira ngo tujye tumenya ko ibi bintu bibagirira umumaro. Uko batangira kwiga demarage rero ni uku nguku: ajya kuri moto akazamura amaboko akagaragaza ko nta vitensi irimo. Kiriya kintu cyo kuzamura amaboko kivuze ngo nta vitensi irimo. Hanyuma afata akariro gakeya agashyiramo vitensi yitonze, ngira ngo uyu nguyu murabibona ko agize ikibazo muri shoke mu kuguru, ntabwo abashije gushyiramo vitensi. Buriya aba yananiwe, aba yakoze byinshi akaruha. Ariko nanone ni ukwiga, ejo cyangwa ejo bundi arakomeza akagaruka akiga mpaka bimenye. Reka turebere kuri uyu nguyu, yakije moto ariko buri ikosa rya mbere akoze ni uko yakije moto atarambara kasike. Mu kizamini ntago watsa moto utarambara kasike, ubutsinzwe. Wenda tubonere ko kubibatangariza uyu munsi, nubwo tugikomeje amasomo, nta muntu watsa moto mu kizami atarambara kasike, icyo gihe abatsinzwe. Kandi mujye mukibuka mu bizami nta mikino ibamo. Hanyuma ashyizemo akuyemo vitensi, twakomeje azamuye amaboko, murabibona azamuye akariro gake gakeya, ashyizemo vitensi ahise yakiserera, aramuhagaritse w'imbere, arongera aramuhagurukije, arongera aramuhagaritse, arongera aramuhagurukije. Wow, uyu nguyu murabona ko agerageje. Ariko reka turebere hano, hano urabona ko agiye gushyiramo vitensi ariko umuriro biranga. Ni ukuvuga ngo ubundi banga rimwe riba kuri iki kintu: mbere y'uko ushyiramo vitensi banza uregere umuriro wawe, zamura amaboko regera umuriro neza, hanyuma urekure akariro kajyane na vitensi. Trebye sawa kabisa, urabona ko hano abikoze neza. Mu kizamini rero baguhagarika inshuro eshatu. Aka ni agapando gatoya wenda twigiraho, ariko iyo ikizamini cyegereje tujya ku gapando karekare karutaka, hanyuma tukakwitorezaho mbere y'uko abantu bakora ibizami. Mukurikire neza ukuntu uyu nguyu agiye kubikora. Azamuye amaboko bivuga ngo nta vitensi irimo. Iyo harimo vitensi moto ihita igushika ikaba yanagukubita hasi. Ashyizemo vitensi neza cyane, aramuhagaritse bwa mbere, bwa kabiri, hanyuma bwa gatatu aba ageze kumuhagarika. Ushobora kuba umupolisi cyangwa akaba ari undi muntu uri kukwigisha cyangwa aguhugura, icyo gihe uba utsinze ugahabwa perimi. Murakoze cyane.